nk'ibintu byikora mu binyagihumbi by'imyaka myinshi ishize. Kuvuka uri umuhungu bihita biguha inshingano ikomeye yo kuzaba umutware w'urugo, umuryango, igihugu n'isi muri rusange. Ntawamenya niba ari ibintu bituruka mu myizerere nk'iya gikristo, aho mu gitabo cy'Abakorinto ibice 5 umurongo wa 23 intumwa Pawulo ivuga ko umugabo ari umutware w'urugo ikanamuha inshingano zo gukunda no kwitangira umugore, cyangwa niba ari uko bivuga ko Imana yabanje kurema umugabo ikabona kurema umugore. Ni mu gihe no mu ndimi zikomeye nk'Igifaransa n'Icyongereza Imana yaremye ijuru n'isi ivugwa nk'igitsina gabo, nubwo ibigirwamana by'igitsina gore nabyo ari byinshi mu mateka. Nibyo ko hashize imyaka isaga 1/3 cy'ikinyejana isi yinjiye mu bihe bikomeye by'amahame y'uburinganire no kureshya kw'abagabo n'abagore, cyane cyane mu burenganzira bw'abo bombi mu muryango ndetse no mu zindi nzego. Nyamara nta gushidikanya ko uko ibintu bizakomeza kuba kandi bigahora bityo, abantu b'igitsina gabo bazahora ku ruhembe rw'ubuyobozi, kandi ubwenge n'imbaraga byabo bikaba aribyo bigomba kuzitabazwa mu kugena ku kigero cyo hejuru ifatwa ry'ibyemezo bigira uruhare mu mpinduka ziba mu isi. Kubera iyi mpamvu hari amasomo atigishwa mu ishuri buri mwana w'umuhungu n'undi mwana wavutse ari igitsina gabo agomba kwiga no kumenya cyane cyane akiri muto, kugira ngo izi nshingano n'ubutware kamere karemano yahawe n'Imana ndetse n'imico yo mu bihugu bitandukanye mu mateka bazazubahirize neza. Ni amasomo ariko anareba abana b'abakobwa bo muri iki gihe, kuko uretse kuba nta mwana uruta undi imiterere y'isi yo mu kinyejana nk'icya 21 turimo, nabo ntabasiga mu kubaha inshingano z'ibikomeye basabwa gukora no kumenya kugira ngo bagire uruhare mu kwiteza imbere, kugera ku ntego biha no kubaho neza, ari nabyo bituma babana neza n'abandi. Iyi ni KP Reports. Niba ari ubwa mbere ugeze aha ngaha, ndagushimiye nagushishikariza gukanda subscribe kuri KP Reports kugira ngo inkuru zuje amasomo y'ubuzima, amakuru, ibiganiro n'ibyegeranyo ducisha hano ntibikagucike. Wanadukurikira kandi kuri Instagram, TikTok na Facebook, hose twitwa KP Reports. Isomo rya mbere ku bahungu: nta muntu n'umwe ku isi uzagukunda nka nyoko. Nta mugore, inshuti, umukoresha uzigera gukunda ngo ageze ku kigero nyoko agukundaho. Urukundo rwa mama wawe ni rukumbi, nta handi uzarusanga. Ni umugisha wakwishingikiriza kuva gutwite kugeza upfuye cyangwa se wapfuye. Kwitega ko hari undi muntu wagukunda urukundo nk'urwo mama wawe aguha, cyane cyane urwiteze kabone nubwo yaba kuri uwo mwashakanye, ahubwo byagutera umutima. Nibyo ko hari abazagukunda ku isi ni ibisanzwe, ariko nk'umuhungu cyangwa umugabo abagukunda bakakubaha bazabishingira ku gaciro kawe. Agaciro kawe nako kazava mu bushobozi n'ububasha ufite, ndavuga ububasha bushingira ku byo ushobora gukorera abandi bigatanga ibisubizo ku bibazo bibugarije. Ni ububasha n'ubushobozi n'ubwenge bibasha kubyara amafaranga. Ibi niba ubifite nta kabuza uzakundwa cyangwa utinywa. Niba utabifite nta kundi. Ubwo urukundo rudafite icyo rushingiraho, unconditional love, bamwe bita igihuha, ubwo uzabwitege gusa kuri nyoko wakubyaye, kuko no mu bo muvukana wenda bazarwa, ariko ijambo ryawe rizaba irivuga rikumvikana gake cyane. Isomo rya kabiri ku bahungu: isi ntigira impuhwe, ubutabera bwayo ni igihuha. Ubuzima budufata mu buryo butandukanye twese, iryo ni ihame. Bamwe barahirwa isi ikabonsa, icyo bakoze cyose kigasa n'igihindutse zahabu. Ni mu gihe abandi byanga bagakora cyane bakiyuha kuye, ariko bikanga ntibatunganirwe, kabone nubwo bagerageza kubana na bose amahoro biranga bikabashobera. Icyo ugomba kumenya ni uko ubuzima naho butujyana bidakozwe mu buryo butabera ngo butureshyeshye. Ntuzigere na rimwe wigereranya n'abandi, kuko kwigereranya n'abandi mudahwanye kandi mutazigera muhwana, kuko bo ari bo nawe ukaba wowe, ni ukwituka. Ubuzima bwawe ni ubwawe, si ubwabo. Aha kandi nk'umuhungu uzaba umugabo ejo cyangwa ejo bundi, kuko imyaka idasiba kwiruka, ukwiye kumenya ko ubuzima butoroshye, ntibwigeze bworoha, kandi n'ejo iby'uko buzaba bworoshye nabyo si byo, cyane cyane ku bavutse ari igitsina gabo. Isomo rya gatatu ku bahungu: umwanzuro ku mugore uzashaka ni kimwe mu byemezo bikomeye kurusha ibindi uzafata mu buzima. Impamvu ni uko umugore mwiza azakugeza ku ntsinzi y'ubuzima isi kubahe. Ni mu gihe kandi umugore mubi azakwangiriza ubuzima ugapfa uhagaze, ukaba uri igishushushungwa urutwa n'utariho. Nubwo ntawe umenya icyo ejo hazaza hazana, mu guhitamo no gushaka uwo muzabana akenshi akaramata ni icyemezo buri muhungu wese ugejeje imyaka y'ubukure akwiye kwitondera kurusha ibindi. Imwe mu nama zikomeye uzagirwa n'abageze ku bintu bikomeye kurusha abandi muri iyi si, cyangwa abamaze kugira ubunararibonye buva ku myaka myinshi umuntu ayimaraho, ni ukwitonda cyane no gutekereza neza igihe ujya guhitamo no gufata umwanzuro ku muntu muzabana akakubera nyina w'abana, byarimba mukabana kugeza mushaje. Mu gihe uhitamo uwo muzabana, ukwiye gutoranya umugore cyangwa umukobwa ugendanye n'indangagaciro zawe kandi ugutera ingabo mu bitugu, akanashyigikira intego n'imigambi byawe. Amabuno manini bise nyashi n'amabere ashinze nk'imitemeri bamwe babanza kubagisha, inseko n'isura nziza mu buhanga bwa none bashobora kugorora, ingendo y'amatereka mfizi n'ibindi bishobora gushitura amaso yawe nk'uw'igitsina gabo, ugata umutwe kuyihangu ukazubara zuba riva ugata urwari wambaye, ni ibintu byiza kandi biryohera amaso. Gusa
biba bitagifite agaciro kenshi rwose nyuma y'igihe kitari kirekire kitapfa kurenza n'umwaka, cyane cyane iyo ubibona buri munsi kandi ubifiteho uburenganzira nk'ubwo abashakanye bemererwa kugiranaho. Ukwiye kwibaza niba umugore cyangwa umukobwa ukunze wakwifuza ko yakubera nyina w'abana, ukareba neza niba uretse ibigaragara inyuma uwo mukobwa wihebeye imico ye ariyo wakwifuza ko abana bawe bazagira cyangwa bagakurikiza, maze ukabona gufata umwanzuro. Nuramuka ushatse umugore mwumva ibintu kimwe kandi mugasenyera umugozi umwe ngo mubigereho, utamuca inyuma cyangwa ngo nawe ngo akubangikanye n'abandi bagabo, nta kizakubuza kugera aheza hakomeye wifuza hatagerwa na benshi. Amashusho y'ihuzabitsina pornography ni nk'uburozi bwica butinze. Amashusho y'ubusambanyi porn akorerwa kwigarurira ndetse no kongera bikabije iruba n'ubushake bwawe bwo guhuza ibitsina. Bene iri ruba iyo ribaye ryinshi rikabije hahandi umugabo atabasha kuritsinda no kurigenzura, ni umwe mu mitego ibuza umugabo kujya mbere ikamubuza kugera ku ntsinzi y'ubuzima no ku bindi byiza byinshi yiyemeza kugeraho, ari nako mu kanya nk'ako guhumbya rishobora kumusubiza hasi akabanya kujya akarutwa n'icyo ntazi. Kureba kenshi bivamo no kubatwa n'amashusho y'ihuzabitsina ni ibintu byangiza ubushobozi bwawe kamere bwa kigabo bwo kurema, guhanga ibishya, kubyara no kuyobora ubundi umugabo avukana. Turetse uburyo bene aya mashusho akura inyungu mu guhohotera no kugira abana bato b'abakobwa batabarika bacakana mu by'imibonano mpuzabitsina, ni inkuru udakwiye kumva ngo urebere, kandi nawe ejo ushobora kuzaba se w'umukobwa. Uzabyirinde niba uri umuhungu, kandi ubirinde uzabyara cyane cyane w'umuhungu ariko n'uw'umukobwa di. Abakurambere bawe bari bazi byinshi kurusha uko ubitekereza. Iyo ni isomo rya 5 ku bahungu. Bavuga ko utaganiriye na se atamenya icyo sekuru yasize avuze. Ntuzigere wibona uri mu bihe bigezweho by'ubu ngo ukeke ko uzi byinshi kurusha baso baswanyura basugukuru gusa ngo nuko bashaje. Amateka n'ibyabaye kera niwo muti w'ibibazo byibagiranye. Irengagiza amateka maze ibyo bibazo bikugarukira. Ukwiye kubaha cyane abakurambere bawe, kandi impanuro n'inama baguha, baba abo muganira cyangwa ibyo basize banditse cyangwa baciye mu migani n'ibitabo, ukabiha agaciro kuko ni urumuri basize bagucaniye ngo rukuyobore. Kwiga ku mibereho abakurambere, abakuru n'abandi babayeho mbere y'uko ubaho, ibyiza bagezeho n'amakosa bakoze, bikaba ari nabyo byatumye imibereho y'uyu munsi imera uko iri ubu, bizatuma wumva kandi usobanukirwe ibihe bya none, biba ari nabyo bigufasha kwiga no gutegura uko witwara ejo hazaza. Bene ayo masomo ni ingenzi cyane. Isomo rya 6 ku bahungu ni uko ubushobozi bwo kugenga amarangamutima yawe ari ikintu gihambaye ukwiye kwitoza. Mu mwaka wa 2018 ubwo Perezida Kagame yabazwaga n'umwe mu rubyiruko bari bitabiriye igikorwa cya Meet the President ku bitabo 3 yagira inama urubyiruko ngo ruzasome, Nyakubahwa Kagame muri ibi bitabo yabwiye urubyiruko harimo n'icyitwa Emotional Intelligence cya Daniel Goleman. Nyuma yo gusoma ibi bitabo birimo icyitwa How Will You Measure Your Life cya Clay M. Christensen ndetse n'icyitwa Thunder from the East cya Nicholas D. Christophe, tuzagarukaho mu nkuru z'ubutaha. Iki cyitwa Emotional Intelligence cya Daniel Goleman cyarankomye cyane. Nyuma yo kubanza kwibaza ukuntu umugabo nka Perezida Kagame, umwe mu bajenerali bariho ubu batsinze intambara nyinshi kurusha abandi muri iki gisekuru cyacu, yaba yita kandi agaha agaciro ibintu nk'ibyo kugira ubwenge bwo kugenzura no gutegeka amarangamutima, gusa nyuma yo kugisoma impapuro zitari nyinshi narabyumvise. Ubushobozi bwo kugenzura no gutegeka amarangamutima kuri Daniel Goleman wanditse iki gitabo ni ubumenyi n'impamba ikenewe cyane mu bantu, ndetse ikaba ari nayo ibashisha abantu kugera ku ntsinzi y'ubuzima bwuzuye kurusha yewe n'ikigero cy'igipimo cy'ubwenge kizwi nka intellectual quotient IQ cyangwa quotient intellectuel. Banza ariyo mpamvu abantu babaga ba mbere mu ishuri atari bo nyuma baje kugera ku bintu bikaze mu buzima, cyangwa ngo bari bo bategetsi bari ku ruhembe rw'abafata ibyemezo muri ubu buzima. Muri iki gitabo Daniel Goleman asobanura ubwenge bw'amarangamutima cyangwa emotional intelligence nk'ubushobozi bwo gusobanukirwa, kumva, gusuzuma no kugenzura amarangamutima yawe n'ay'abandi, akabyita ubumenyi n'ubushobozi buhambaye abana bakwiye kwigishwa bakiri bato. Avuga ko kimwe na IQ ndetse n'ubwenge bukorane AI, ubwenge bwo kugenga amarangamutima emotional intelligence ari ubumenyi buhambaye buzakenerwa cyane kurusha ubundi n'ikiremwa muntu mu bihe bizaza. Asobanura ko IQ, quotient intellectuel cyangwa intellectual quotient, cyangwa igipimo cy'ubwenge ufite kigena ikigero utsindaho amasomo wiga mu ishuri, ndetse n'ingano y'umushahara ushobora gukorera mu murimo wigiye, nko kuba umuyobozi w'ikigo runaka, umunyamategeko cyangwa umuganga, cyangwa kugira undi mwanya ukomeye uzamura umubare w'amafaranga ukorera. Nyamara ngo iyo uri muri bene ako kazi haba hari n'abandi bashobora kuba banganya cyangwa banakurusha ubuhanga muri ko. Aha rero akaba ariho ubuhanga bwo kugenzura amarangamutima bwigaragaza, bukaba imbere y'ikigero cy'ubwenge nka IQ. Bwana Goleman avuga ko ubuhanga bwo kugenga amarangamutima yawe emotional intelligence ari uruhurirano rw'ubumenyi umuntu yiga mu buzima buhera ku kwimenya. Aha kandi kwimenya bikaba ari bwo bumenyi buhambaye buruta ubundi ushobora kwiga mu buzima. Kwigenzura no kuyobora neza amarangamutima yawe, kugirira abandi impuhwe no kwishyira mu mwanya wabo ukabumva,
maze ibyo wabishyira hamwe bikaguha ubushobozi bwo kugira imibanire myiza n'abandi. Nk'umuhungu cyangwa nk'umuntu ukwiye kwihingamo ubushobozi bwo kumenya uko ukoresha igihe cyawe, imyitwarire yawe, kubana n'inshuti zawe n'ibindi bikubaho mu buzima, kuko ari byo bizaguha ubushobozi bwo kwiyobora hanyuma ukabasha kuyobora abandi. Isomo rya 7 ku bana b'abahungu: imvune z'umugabo zimusunikira ku iterambere, ntukazinubire. Kandi Uwiteka Imana ibwira uwo mugabo iti: ututubikana ko mu maso hawe niko kuzaguhesha umutsima, urinde ugeze ubwo uzasubira mu butaka, kuko arimo wakuwe, uri umukungugu, mu mukungugu nimuzasubira. Itangiriro 3:19. Abagabo benshi bakomeye kandi bubashywe mu muryango mugari w'abantu akenshi usanga baraciye mu mvune n'ibibazo bikomeye. Niyo mpamvu bakomeye nyine. Fatira urugero ku basirikare, baca muri byinshi baba bashobora gusigamo ubuzima ngo babone ziriya nyenyeri ziba zibatamirijwe ku ntugu. No mu buzima busanzwe nuko bimera. Uburibwe ucamo nk'umugabo iyo butakwishe bugukomeza kurushaho, bikakongerera imbaraga n'ubwenge bigufasha kurenga ibibazo n'ingorane z'isi wemye. Kubyuka kare ukaryama utinze wirinda ubunebwe ni ibintu bigoye, nyamara bizaguhesha agaciro mu buzima, utambukane ishema mu bandi. Rero nk'umugabo, igihe cyose ukiriho jya ubona uburibwe, ibibazo n'imvune nka mugenzi wawe mwaremewe kubana witwa umugabo koko. Ni isomo rikomeye ry'ubuzima buri muntu uretse n'umuhungu gusa akwiye kumenya, bikaba byiza kurushaho arimenye akiri muto. Isomo rya 8: iteka haba hari umuntu ukurusha ubwenge n'ubuhanga. Iteka haba hari umuntu ufite impano iruta iyawe mu bintu runaka mu gihe runaka. Ndetse hari umuntu uhiriwe ku isi kandi ukurusha imigisha igihe cyose utishimiye iyawe Imana yakugabiye ku bushake bwayo ntacyo uyihaye. Cyaba igihagararo, bwaba uburanga, cyaba igitinyiro, cyaba igikundiro, bwaba ubukungu, byaba kuberwa, byaba gusetsa. Iteka ku ruhande rw'isi, uzi cyangwa utazi, hazahora hari umuntu ufite icyo akurusha, ariko nawe ni nk'uko nyine wigenzuye neza utabura icyo urusha abandi wihariye. Ibi nubimenya bizagutera umutima wuje ishimwe, maze ushimire Imana mu mutima uko uri, kabone n'ubwo ahantu hamwe ku isi uzi cyangwa utazi hatabuze ufite icyo akurusha, ariko nanone mu buryo nk'ubwo hatanabuze ufite icyo urusha runaka undi muntu yakwifuza. Gusobanukirwa ibi kandi bizagutera kwirinda ishyari n'umutima mubi waterwa no kwifuza iby'abandi utazigera ugira ngo wumve uretse kwifuza burundu, ahubwo bigutera umwete n'imbaraga zo gushyira ingufu kuri ibyo wihariye ushobora kuba warusha undi, kuko ibyo nabyo bitabura. Ugomba kumenya imbaraga n'ubushobozi ufite wihariye, ugaharanira kubisigasira no kubiteza imbere no kubibyaza umusaruro, hanyuma ukamenya uko ubana n'abafite ibyo utagira byakunganira ibyawe, ari nako ibyawe nabyo byunganira ibyabo, kuko ntuzigera ugira byose. Uzagira ibiguhagije bikunyuze umutima niba kuko ushaka kunyurwa, naho guharanira kugira no guhirwa na byose ni intambara utazigera habe na rimwe uyitsinda, ahubwo izarangira ikuguduye nka kumwe igikeri cyashatse kungana n'ikimasa ikarangira gituritse. Isomo rya 9 ni uko abagore bakururwa n'agaciro k'abagabo. Nk'umwana w'umuhungu, hano hari ibanga rikomeye ngiye kukumenera. Abagore bashaka kandi bagakunda abagabo b'abatsinzi, bakubituza binini n'ibindi nk'ibyo, nabyo ni byiza, ariko se nyuma yaho nk'umugabo ni icyo uzana ku meza? Nk'umugabo cyangwa umusore ukwiye guhaguruka ugakora uko ushoboye, ukaba umugabo wihesheje agaciro bidasubirwaho, ukibanda ku ntego n'inzozi zawe. Ibi nubikora uzabona ko hari abagore benshi kandi beza bashaka kubana nawe ngo mwisungane. Higa inyama wowe, maze urebe ngo imbwa ziraza ziruka ziruta igobe ryaza ahubwo. Aha icyo navuga kuri ibi mu magambo make ni iki: uri umugabo kuko wavutse uri umuhungu. Bityo rero shakashaka amafaranga impande n'impande. Mbese kora uko ushoboye kose ushaka uko wakorera amafaranga, ukabyaza imbaraga n'ubwenge bwawe amafaranga. Gerageza ushaka uko wakoresha neza maze uzigame ayo mafaranga. Shora neza ayo mafaranga kugira ngo urebe uko wabyaza neza ayo mafaranga andi mafaranga. Uzi impamvu amafaranga aguhije abona ijambo mu bandi mwana wanjye, akanaguha ubushobozi bwo kwikura mu bantu n'imimerere y'ibihe utishimiye. Ibyo urajya uhora ubyibuka mwana wanjye. Isomo rya 10 ari niryo rya nyuma muri iki gice cya mbere ni uko imbaraga z'umubiri ari ingenzi. Kuba wakubaka umubiri ukomeye wifuzwa na benshi ni ibintu bitoroshye, bisaba kwiha gahunda y'imikorere n'imyaka y'imyitozo, gusa ukwiye kubikora nshuti yanjye. Gukora imyitozo ngororamubiri kandi ikomeza umubiri ntibizatuma ugaragara neza gusa ngo unaberwe, ahubwo bizatuma ugira n'amagara mazima, kandi icyo ni ikintu cy'ingenzi mu rugendo rwawe rugana intsinzi y'ubuzima bwiza ndetse no kugera ku ntego zikomeye wihaye mu buzima bwawe. Ubuzima bukorohera kurushaho iyo ukomeye wowe. Ubaka umubiri wawe ukomere, bizatera isi kugufata bitandukanye n'uko ifata abandi. Aha kandi amagara yo mu ikufi ugomba gukora ku buryo aba nayo azira imize y'ubukene. Ibintu bibiri bigomba kugendana.
Mu isi yugarijwe n'imize ndetse n'indwara kenshi zikomoka mu mibereho yo koroshya ubuzima, kwibuka gukoresha umubiri wawe, byaba kugendesha amaguru yawe wiruka, guterura ibiremereye, cyangwa muri make gukora siporo iyo ari yo yose ikubiza icyuya nibura iminota 30 inshuro 5 mu cyumweru, ukibuka kandi kurya neza bigutera amagara mazima, ni ikintu cy'ingenzi ukwiye gushyira mu bikorwa, ntibibe gusa ku muhungu ahubwo no ku mukobwa bikabuka. Iyi ni KP Reports. Iki nacyo ni igice cya mbere cy'amasomo y'ubuzima buri mwana w'umuhungu akwiye kwiga kandi akamenya akiri muto. Kanda subscribe kugira ngo ntuzacikwe n'igice cya kabiri. Ndagushimiye cyane, nkwifuriza amagara mataraga n'imbaraga zikugeza ku nzozi zawe. Urakarama.